undi mutoza nawe wamaze kongera amasezerano muramuzi Machadi nadufashe turimo batoza kuko abatoza bino marikatiraza kukora mara niko bigomba kubanza kugenda Real yari kugura umukinnyi itagira umutoza byabigoye naga ngari byo mu Rwanda ujya kuvugumba Trump yasinyishije abantu bane abantu umunane umutoza kaza nyuma umutoza kaza nyuma yawo babicuritse babicuritse ugomba kubanza kumvikana n'umutoza no muri enteri nta mukinnyi wari kwinjiramo nta n'uko no gusohoka nta n'uri gusohoka umutoza ushaka kuvuga ngo bamaze kumwongera imyaka Bugesera nayo yongereye amasezerano Abdou Mbarushimana ariko intego yigezeho bari bamahe umwaka umwe afite amasezerano y'umwaka umwe intego yigezeho ku munane yego niba bazaza muri atana yaje muri Bugesera Stragoringa ntiyanyoye polisi se ariko Stragoringa Abdou Mbarushimana yongereye amasezerano y'imyaka nuko ba ntazi wenda nuko ubutaragara n'umuntu ngo mazera ari impamvu n'iki n'iki akabudura umutoza beza mu Rwanda b'abanyarwanda uyu mukinyi umutoza nka Abdou aya makipe araya Abdou wimuzarango aze muri za Kiyovu za Rayon ninga president wa Ferwafa izi kipe ya Abdou abantu nka bayive development aya makipe ya development naya ba baba bari kabisa ya y'igihugu iyo aya makipe ya 17 16 20 kugira gukora olympic binarenze ibyo kugira gukora olympic aba Abdou nabo no gukora muri direction technique oya aba nka Abdou erega bo ngabo nyine bari muri development baba bari muri direction technique Abdou kabisa Abdou n'amatoza beza pe b'abanyarwanda Bugesera imwongera amasezerano y'imyaka nagisemo nabi igitekerezo kibi kuri Bugesera yabonaga yuko andi makipe ashobora kumutwara musaza ifite umutoza nta mutoza ifite none se ubushize nago ubukantu bamukatishirije kuri Nyabarongo eh ngo bamukatishije buryo ngo harimo dore abata kinyoni wayita barayitambitse hazo twa mbwa Trump yaramutwaye eh yaramutwaye se nta mutoza ifite etenseri yaramubonye ariko nkana no yigiye gitoya attention bugasa gifite umutoza nta abandi bamaze gutakaza umutoza aga nibande kirasa na uriyo kirasa ariko ntago afite ibyangombwa ni yamize azamwemera kumutwa yatoza he ari he ni amis kana makuru ufite kugira sangagiye mukuru ifite umutoza mukuru na mutoza igira mutoza ni yabaye bamushyize pembeni ngo ni matasu isigarana matasu ni isigaranye nawe na byangombwa aka Bugesera move ah irabonye irabaze babibonye nese champion ni irangira bravo kuba ko yose hagati iziza APR Rayon AS Kigali Police ukarenye zose zizatwara igikombe se nako byashoboka ni imwe zagitwara izindi zizabasezerera niko babigomba kugenda byibuze na Bugesera niyo Abdou bazaza kumutwara bakazaguha agafaranga imyaka ibiri Muhanga ifite umutoza ngewe atari nibyo ubu ubona ko ekipe ifite proje haba ari proje sportif kuko icyo gihe ubuhaye n'icyizere umutoza no gutegura ibintu umuhaye n'umwanya wo gutegura ibyo agomba gukora no gutegura sanirayizi iri kuri uriya muvuduko wo gucuncumuka Moses Basena wagize ngo ni yakwikanga ahambirije. Arasubira Uganda. Oya bega ko ari projet. Oya nka Bugesera bikoze ikintu cyiza. Koze ikintu gikomeye bravo kuri Gahigi. Kabisa. Gahigi rwose urona ko akoze move nziza. Ngewe umuntu abantu ngonda abantu yo mama yo maze buryo nuko mu kintu gihe kirekire utandi bugenda usobanukirwa. Gahigi giye amaze mu mupira no muri by'umwihariko muri Bugesera atangiye gusobanukirwa. Nawe Rivanze. Perezida wa Bugesera. Rivanze mu gihe gishoboka. Bazaza umuntu umwe ngo umufana wa APR. Nzamubaza ariko cyane gukuru ntago cyo gitanga cyose afana Bugesera ari imyaka 5 irama ari inkuru mbere ko Bugesera ibaho byanze cyangwa abayobozi b'amakipe n'andi makipe baba bafana erega Jarike ibyo bintu birashoboka biba bishoboka cyane cyose mbere ya Bugesera gahita ubu ngo cyo twe tureba niki no kubaza ariko ntago dukonfirima izo kipe bari mu bazi iki bazimaze imigihe kingana gutya kuko urumva nka Bugesera kabe nta myaka 10 irama urumva ko gahigi imbere yaho hari kipe yafi yabyo gahigi ni mbere umunyamupira ni umunyamupira hari kipe yararimo na kipe yararimo nka za East Kigali no sungu turashaka tuvuga bai za East Kigali wenduriye Joseph mbere ya East Kigali Joseph mbere ya East Kigali abagaye bayingana yabagaye Fabrice yarari sibyo nakugira byanze bikunze hari ahantu bari bari uranga ikipe uranga nka Rayon Sport cyangwa Rayon Sport apere na Jacques Yoko zabukura iyo munyamakuru iva hariya inyagatare ikipe zo mu Rwanda ndazizi hago zitinzamo Basena yasabwe gutsinda imikino ibiri ikurikiyeho atayitsinda ibyo bikigwaho zikafite amasezerano y'imyaka ibyo ntacyo bivuze baguha aya baramuhagenda cyangwa bakayakugumaho bakazabakwishyura mu Rwanda ushobora gusanga kuki Sunrise yatangaga umusaruro umwaka ushize kuki umwaka bitari kugenda neza uzi ko nta match iratsinda ariko muri Europa League ntayo kuki umufatara ushobora kandi iri no muri Europa kuki mucisha amazi Europa League Europa League kuza amakipe ariyo wowe kuki Europa League imaze gukina nandi imaze gukina na Mukura
Mwahise championship nta nimwe iratsinze tsinzwe na Etincelles inganya na Mukura kandi izo nizo ziri muzoroshye ziri muri Europe ni championship ariko niba udatsinze Etincelles umandashesha rumeza niba utari udatsinze Etincelles cyangwa Mukura uzatsinda Kiyovu cyangwa agasinda Muhanga Sunrise yari yagerageje mu byukuri kwifinansa no kubaka no kugira stability economic ariko nibitinzamo turaza kubaza umuvandimwe wacu Maurice hariya muri se wanditse no nkuru ndabona ari Maurice niwe nibyo ni mugenzi wacu macha dakereka abantu singaka Basena arakurikizaho ndese umutoza Moses Basena asabwe n'ubuzima n'agakintu hagakiri rebero gutsinda imikino ibiri ya champion wa Gasogi na Muhanga bitaba ari ibyo akirukanwa muri Sunrise tayari ubwo ngubwo yaratsinda Muhanga gukorera ku gitutu Muhanga yaratsinda Muhanga ejo ngo yari imere nabireyo iri mu Muhanga yakareko umuntu ushaka gusoma cyo cya kabiri ejo rero yitsinze bibiri kuri kimwe ari umuriro ariko nge nakunze timing n'uburyo bazanye ino match zabo ebyiri bakina none uratumira rei Muhanga ugatumira Kigali Muhanga urumva cyo bidafite gahunda CD koko imikino itanu isigaye kuri Muhanga ni do or die ikubwira ko ibara amanota 3 ya Etincelles oya ikabara 3 ya Sunrise naya Muhanga kizera kizagwa mu kicoro cyambere ikabara 3 ya Memphis ku munsi wa nyuma naya Memphis 9 yabiguye ikakubwira tuzagwa mu kicoro cyambere Sunrise Etincelles Mukura ariko federasiyo y'ikano karaza ariko abantu muri Mukura federasiyo azakizoze champion gikinwa muri ubu buryo ariko umupira nta kugira muri buryo umupira nasonugira Moses Basena muramutega match ebyiri ugeza gutega Moses Basena match ebyiri yero ziritazanze na Mourinho ariko nkase Basena singewe abudu wamuye mukira n'uwamuha APR cyangwa Rayo izo nazire byo cyangwa Kigali izo nazire ati ni David Moyizo wo mu Rwanda cyane rwose pe David Moyizo kandi nawe byangwa nyeka ko atakicara ngo arote gutoza Rayon Sports why not ariko none isimamvu kuzitoza yazitoza ahubwo ikibazo izi kipe izora kuri pressure ari ari amakipe ategura projet igihe kirekire wabudu yazitoza ariko abagirire zireta zaho kanye mu Rwanda jarika yari abikumujogo Rayon Sports atsinze Muhanga bibiri kuri kimwe Kiyovu inganya na AS DO Kigali ku munsi weje ubusa ku busa n'umukino wabaye Police itsinda ikipe ya Gorilla ibitego bibiri ku busa oze yatsinzemo igitego ndetse na Evode Ntwari kuri weekend rero akaba hari umukino uzahuza AS DO Kigali n'ikipe ya Muhanga hari n'umukino uzahuza Gasogi n'ikipe ya Police yeah ni match nayo zizaba izo ni matches zizaba anatangira rero rwo gwa papu amakinye bakinye barimo barasoza amasezerano barimo baravugana n'amakipe muri murera ariko ngo baravuga mu kibazo cy'amikoro butese nabyumvisha ahantu ku munsi w'ejo na kejo kafaranga karashize niwe nzenguruka kwaravuga mu cyazo cy'amikoro kandi ngo sezigiye kurangira abakinyi ngo batarishyurwa ivango yitewe kumena ubwo ikiri kintu ngomba gukurikirana tukamenya shaka kuba ngo umufatanye bikorwa atishimiye undi mushyashya waje muri champion hafi buri match abari intambara hagati ya score na Bralirwa ariko icyo kintu wa mugandi nuko tutabivugaho biba byabaye abantu batazi ariko ni ikibazo ari intambara ikomeye cyane so ngo ku buryo score ngiri kuri bikavuga iti ibi ni ibiki kuki CFA itari nago turi gucuruza ku kibuga na abafana baza nawo twamamazaga haje undi yivanga mukora nk'ibyacu amasezerano ya Bralirwa na Ferwafa tikizere ko mu komite nyobozi ya Ferwafa cyangwa izatorwa bizaba mu byambere byo kwigwa oya yari ubwere byari kugira ngo hari abantu berekane ko nabo hari icyo bakoze banzane niyo mpamvu batinye gutumira n'itangazamakuru byari kugira ngo urafata umuntu utanga miliyoni 160,000 ku mwaka aze guteza akavuyo ku muntu utanga miliyoni 200,000 byibuze muri ekipi club n'isugo ni upgrade yari kubura uko bagira byari kugira ngo igire izina byari kwita gusa ko dufite izina ariko byari izina gusa none unagerekeho unerekane none se n'ubu na score iramutse ipurinza uti muri reyo Rayon Sports yabibaye nabi Rayon Sports bihomberamo none se byibuze uwo mufatanyikorwa mushyashya yazi ibicyuho cyuwo abo ngo yatangaga biragoye ese byibuze ku zindi kipe utavuga uti wireba reyo yonyine ku zindi kipe hari ikintu zungutse mu kubona uwo mufatanyikorwa mushyashya ariko rumwe mu bayobozi bambwiye ko bazicara babiganiraho bino ano masezerano umuntu ushaka kugwereza miliyoni 6 imyaka 4 imyaka 4 simwe muri 6 umwaka sa 60 miliyoni yes hano arabakire bayatanga umwaka wa mbere ni sa 80 miliyoni sa 80 sa 60 hano arabakire bayatanga nonese ubwo urambwira ngo benshi miliyoni 160 bakavuga zivamo za pourcentage izijya muri federation mu mikorere izijya mu kwamamaza no mu bindi bikorwa
ekipu ugiye kureba usanga club na club izabona amafaranga arenze miliyoni 7 ku mwaka karabaye aza kuri ekipi amafaranga atayemba no kwezi kumwe ayo mafaranga ubwo nubwo ngo ufatanye ibikorwa ahubwo ahemba kwezi kumwe no no kuvanga wabonye ufatanye ikorwa muri champion uziko club iragutse ejo ahantu narindi miliyoni 7 umuntu yarambwiye ati ntabwo abangaba ntabwo bishimye miliyoni 7 cyo gusanga ari amafaranga apeli kureshwa nko muri karibira sinzi nibita nayarenze irayarenze oya na yangaruye aguriye birasho uko je nti byakunda agura amazi je nti byavamo so ukibaza rero iyo ni deal nyabakiko umupira je nti byavamo so umufata ku bari ya sport se ntago yishimye jarika bararwana buri giye kukibuka bararwana naba bararwana eh akavuga ati se none se turi mu biki ndushobora kwamamaza ku mikino ya equipe duha amafaranga yawe duha amafaranga kuko score itanga miliyoni 12 cash muri Rayon Sport buri kwezi ayewe yakongera kubacumbikira muri ya mazu no kubatiza ikibuga no kubafata en charge ikabara miliyoni zirenga 200 hafi n'eshatu itanga ku mwaka muri Rayon Sport igihe rero ibona ahantu Rayon Sport igomba kwiya visibility iri ku mikino haje undi utanavuga ngo wenda ari n'ikintu azanye gifatika no muri ekipe agomba gufata 50% yuko amamaza ku kibuga uriya umufatanye arafata ngo 60% umufatanye korwa 60% umufatanye kuri miliyoni 7 yatanze muri iyo kiki z'umwaka ku mwaka araza yamamaze afata 70% 60% undo mukubye inchuro zingahe afata 30% ariko muri ko tugira kandi naza kuzishyira ubu binamba ariko abantu bakubwira ko nyine ni fisa yakoze yo nesugura yo giro muri ko bazicyo cyabaje nuko wenda komite executive yamaze kugenda ndashabira ngo umuntu ushinzwe marketing bacuruzaga iki mu byukuri president wa federation na secretary general bazasohora abanyarwanda iyi ni diru nyabake oya hari ikintu kimwe mu byukuri bacuruzaga iki premier league telegoro rona visibility rono naming is oya na naming right utayongera ifite visibility bayongeje na equipe nationale what n'uso na equipe nationale agubona iki ko imyitozo na ubona ibintu nyuma bya primus ibya pili mubibona so kiti yena kitse ko ari uko bitaramanurwa hari nese kubimanura bisaba iki equipe nationale ifite amasezerano na primus ako ni ministeri ngira ngo ariko wajye kare no kurundi ruhande reka tuvine urumva mugiye barakugira ati score ntago bishimye ishobora gupulling out sport kandi kabaho rikabihomba none se Rayon Sport n'umunya muryango wa Ferwafa ariko ni kurusangi reko turebe kuko nda hari turi no muri processes yuko hari hano uvuga uti burarirwa yaje iciye muri primus yazanye miliyari wenda ebyiri ku mwaka come on wavuga uti Rayon Sport mwikwikura se mwumukina mwenyine namwe babahaye wenda miliyoni 5 cyangwa 10 buri mwaka buri kwezi ni amafaranga menshi kandi ugomba kureba n'izindi ugomba kureba rutsi ugomba kureba na zande ariko hano nuko ngo unese ubu ntiwabibona nka dire kuba ngo nukuza kwirukana score muri reyo ikibazo ni kimwe umuyobozi wa Ferwafa bajya gutangira championnat ikibazo narakimubajije uyu wagateganya mbira ko mu biganiro nta kibazo kizaba ko na Rayon Sport yari involved mu biganiro niba yari involved niba arabihaye umugisha none intambara mbona zanyu ubwo nireke kuri amagambo y'umuyobozi ejo bundi ariko usko mu Bugesera usko mu Bugesera kuri match Rayon Sport na Bugesera byagezeho Rayon Sport yavuze ngo ntago match turi bukine banze ko score branding yaravuze ngo ntago match iri bubi ikibazo Rayon Sport niba yaragiye muri iyo biganiro ikabyemera irarwana niki ndaye by involved muri mara nayo niba yarabyemeye bigera ahantu match igeraho ku mukomotanyo wabo ngo niri bubi si ubwa mbere bibaye si ubwa mbere bibaye nyine ese aba yarabaye involved nyine kuri match yari yabereye hari yangira ngo ni match ya Rayon Sport na Gasogi ngira ngo banze ritangira champion kumahoro ingumi zozo ngo zarana navuze kumahoro eh bangwa ngo bazamura igicupa kinini abandi bazamura igito bamazamura abandi bazamura bagira gutya eh umukozi wo muri score wabimbwiye yari intambara iteye ubwoba oya ngiye nabimenyeye ko nabimenye ku mwana ukora bwana ukora amasukura kuri stade urwa icupa runini ngo ntibashaka ati ibi bintu bya ntambara rira hanga icupa rinini rito iki gicupa oya ngo ubundi ngo neri derby icupa rito rinini biri mu bintu ubwo tunavuga no kuri Ferwafa amatora ari Rovensete ariko iki cyumweru kirarangira tuzi abakandida kandi buryo umaze kubona abakandida barazwi wa mbere arazwi ni ruwe washizemo kugeza ubu birurangira official ni ruwe irimbanya zaruta ngo zahumeka yiyoboye bambwiye kayi kumwe nabandi bantu yego kuri presidence oya yatanze kuri presidence nyine ruwe ku bandi bantu bari kumwe kuri liste ye kuza kumushaka mu bwongo wacu ruwe tukamubaza no kuvuga ngo equipe zamufasha
ikipe izamufasha yese harimo ngo abitwa ba Rudoviko no abitwa ba Benwa Benwa uramwibuka muri ministeri yego muri mini sports na wiri wazo ari umuvugizi wa police ya Higiro wiri hakazamo ushinzwe ubuvuzi Dr. Impatswe n'umugabo Jean Bosco yego ushinzwe amategeko Maitre Mukashyaka Josephine yego muri nziza Benoît komiseri ushinzwe amarushanwa n'umuntu we akaza Ndarama Malik komiseri ushinzwe iterambere ry'umupira w'amaguru madame Mukasekuru Debola uzaba mushizeho kuri komiseri ushinzwe iterambere ry'umupira w'abagore Mugisha Beninye na komiseri ushinzwe gushaka amasoko urumva aba ni bamwe mu bazaba ari kumwe nawe muri vice president wa mbere ni Kansime Nzaramba uyabaye meya wa karere ka Nyarugenge vice president wa mbere komiseri ushinzwe umutungo ni Ndayambaje Pascal ngo naba ari kuri timu ya rurangirwa komiseri ushinzwe umutekano wabivuze ni wiri ako yabaye retired wiri na gakire police ni retired neza ushinzwe umutekano okay yo ni yo mukandida wa mbere twamenye indi kipe rero numvishije ngo ni yagisanura ushaka kubaza shuti wanjye gisanura ko numvisha ashobora kuba ari kumwe n'abantu bakaze banarimo former president wa Rayon Sport Gacinya itimu yagisanura nabo ni ukubabaza tukumva nawe biravuga ko ngo rwose baraterekamo oya masura izina rye rimo rizenguruka cyane gisanura rawura abaye vice president wa Ferwafa imyaka 8 nyinshi yari na vice president muri Sekafa yabaye na vice president wa Sekafa gisanura rawuru rero ko nawe ashobora guterekamo akaza kumwe na Chance Denis na Chance Denis toto wa gikondo amasitora ko yabaryukira urumva yuko byaba ari ibindi bindi na perezida wa Mukura nawe akavugwa perezida wa Mukura Olivier Nizeyimana nawe uri kuvugwa cyane kabisa kandi ukareba ko arava mu gikaro ukabona yuko bifite imbaraga ushobora nawe gutirikamo kandidatire ariko ngenda ashaka kubaza abarwanira ibitekerezo bahatani ushobora ngo kumanuka muri ekipe ari kumwe na Kalisa Kalisa Jire former general secretary urumva yuko abantu buri wese aragenda akora ku bakinnyi bakomeye ko ni abanyamupira umbwiye ngo Deni araje arushite Kalisa araje arushite wanjye umwe babaye bambwiye nawe ko ashobora guterekamo ndamubaza arambwira ati ntago hano upfa kujyana kandidatire buno kibazo wenda aracyari za consultation bagenda bakugana ntago hano upfa kujyana kandidatire muri Ferwafa nta muntu upfa gutaza ndetse ko yanambwiye ati sindi n'umupassionné cyane w'umupira w'amaguru inde oya ntago dushaka undi mushiti wanjye ntago dushaka umuntu utari passion ni bivugwa Jire Kalisa ari kumwe na Olivier Nizeyimana bari kumwe muri komite kuba baza nyine bari kumwe muri komite bakiyongeraho abandi bantu uziko perezida burya n'uzana ekipe ye ndarabyibuka Jire ngereka yaba kujya kuri nange Jire na masekretare ubwo vice perezida bambona adakora cyane burya ngiye atabaye perezida yaba sekretari jenerali kuko Jire ubona akwiye akora akazi Jire ni umunyamupira ni n'umuntu mu bintu by'umupira ngewe impungenge namugeraho nye ntoya imyaka amaze atari mu mupira myinshi ariko buriya se wahana imbere mu gihugu gusa kuri gukurikirana arakurikirana kuri Cote Internationale burya yamaze n'igihe kinini ari komiseri n'ubu aracyari komiseri okay urumva ko yarakibirimo aracyari mu mupira burya kandi imyaka 11 burya ntaza kubeshya aho zari meye ntajya buri kote ibibaho hajya ari buri kuko buriya nge na vice president buriya umwanya vice president nyine n'icyubahira ariko mbona mu gukora adakora cyane SG kibazo nyine ntagatorwa SG ni umukozi wa federasiyo ariko ntacyo baje bagakora na umupira wacu ukazamuka tukabona abantu bari passion ariko ngiye nkeneye kuzumvamo n'amazina ya kinyumupira kame
Niba nyine muno kumva amazina mvuga numve ngo kanaka uri mu kipe y'igihugu na afite umwanya runaka korega biriya bintu bino bintu nyine bigirwe abana n'abanye nibyo hari abanyamupira bahuzi bahubamo igihe kirekire ariko we n'abawukinana kandi n'abacyubamo ni byiza cyane bose tuzagenda tubamenya biracyari flu ntago amakuru arajya hanze uretse ino team ya Louis rurangira iyo yonyine ni official ni official kuko yamaze gushyiramo abandi yitezwe ko abatayikuni bitarenze saa sita z'ijoro ku cyumweru bazaba bamaze guterekamo kuko gutekana terezana na tariki 6 sibyo ni ku cyumweru gusa saa sita z'ijoro tuzabimenya ubwo ku wa mbere ni ukuza hano muri Sports Inside usomera abantu abateretsemo kugira ngo turabimenya ukuntu bicayuka undi wavugwa ni Parfait Busabizwa nawe yavugwaga ariko nawe ndumva bigenda bisa nk'aho oya nawe yizaba muri komite muri komite olympique yabaye secrétaire général nawe igihe kirekire muri komite olympique yabaye muri komite nyobozi ya isonga isongera cyabaho cyarumye muryango atapari equipe cyarumye muryango I don't know jobundi hano naciye numva bavuga bati ko bayahaye miliyoni 5 n'izi iki ko itagaragara mu bikorwa byo mu isonga ni projet nago yabonye jo ni ministre itangiza mu Rwamagana ndavuga isonga football club irahari ku mazina no mpapuro iracyarumye muryango iracyarumye muryango iratakaza imyeko rusange ya Ferwafa iheruka muzeye naramubonye oya iracyahari ubwo ngo nani amafaranga ajya aboneka yo gufasha hari igihe arayabona ariko eh barayabona personnalité juridique baracyahari niba mbivuze neza physical ni wenda batajya ari kubara nese mwe amafaranga yo gufasha ibikorwa by'isonga ubwo yabatangwa koko yabajyaye something loading Nubwira ko niba ukunda telefone nziza cyane tufotora ya mbere nayibonanye witwa Bigira Imana Gusi. Abari mu kizuru muri MVC. Ura nisoma mbike.